Yes, reka nongere ngusuhuze kandi mwifurize gukomeza kugubwa neza cyane wowe uri mu bice bigiye bitandukanye by'isi. Reka nkubwire ngo uri agaciro ukomeza kugenda ukurikira ibiganiro byacu bya buri munsi. Muri kano kanya rero munyemerere mbinjize muri filime nanone Icyumba Cyanjye nk'uko bisanzwe. Rero reka dutangire tubabwira ukuntu byagenze nk'uko episode ya 68 izaba ibitubwira cyangwa se izabitwereka muri kano kanya. Rero munyemerere mbabwire ko koko ari mu bibazo bikomeye cyane, koko akomeje kugenda arimo guhura n'ibigeragezo byinshi bigiye bitandukanye nyuma y'uko yakomeje kugenda arimo kwihenura kuri Miki mu buryo bugiye butandukanye kandi bukomeye cyane. Rero muri kano kanya reka mbabwire ko koko afite ibibazo byinshi bigiye bitandukanye bitewe n'uko yakomeje kugenda arimo kwihenura kuri Miki. Kano kanya rero koko akomeje kugenda ahura n'ibibazo byinshi bigiye bitandukanye, aho muri filime Icyumba Cyanjye muzabona ku munsi w'ejo episode ya 68, aho muzagenda mubona ukuntu koko bamufashe ku ngufu ubwo nyine ageragezaga kuba yagenda mu cyaro, nibwo abasore babiri baje kumufata bikomeye cyane kandi bagakomeza kugenda bamukorera ibya mfura mbi. Rero nayo mpamvu nkomeza kugenda mbashishikariza gukanda subscribe kugira ngo mujye mukomeza kubona ibintu byinshi bigiye bitandukanye mba nkomeza kugenda mbategurira, dore ko nyine mbibira akabanga kuntu episode bizakurikira ukuntu izagenda. Muri kano kanya rero munyemerere nkomeze kugenda mbabwira ko kuko yakomeje kugenda ahura n'uruva gusenya mu buryo bukomeye cyane n'abantu batamukunda. Ndizera ko mubyishimiye mu buryo bukomeye cyane. Mbere yuko dukomeze rero maze usharinge kino kiganiro kandi nizere ko wamaze kuba watanga comment yawe. Ese nyuma y'uko koko akomeje kugenda agaragaza imico mibi kandi akagaragaza ibintu byinshi ko agenda atishimira biri ibintu byose bigiye bitandukanye bigenda biba muri iyi filime Icyumba Cyanjye, nyuma y'ibyo byose rero ukomeje kugenda urimo gutekereza ngo iki? Ese urimo gutekereza ko kuko aba babiri ari buze kubacika? Ibyo byose rero uzamarwa impungenge ku munsi w'ejo, kuko uzabasha kuba wareba byinshi bigiye bikubiyemo muri ibi byose, kandi nizere ko wamaze kuba wakora subscribe kugira ngo uzabone byinshi cyane kurushaho kandi uzabibone bitakugoye. Kandi muri kano kanya rero ndagukunda cyane wamaze gukanda subscribe cyangwa se s'abonner. Muri comment yo jyamo wandike ngo narayikoze kugira ngo nkomeze ngubwe neza, kandi nizere ko uri buze kubikorana umwete. Kandi ndagukunda cyane kandi ntago nzigera ngutenguha, kuko zakomeza kugera nkugezaho ibintu byinshi byiza bakomeje kugenda mbategurira. Kandi kano kanya nkomeje kugenda ngushimira cyane bitewe n'ibikorwa ukomeje kuba wangezaho muri kano kanya, kandi nizere ko urukundo mutugaragariza mutazigera murujana ahandi cyangwa se mutazigera mudutenguha, kandi ndakwemera cyane kubwo kuba wakomeza kugenda udukunda cyane.